babagaho impetso ziriya birirwaga bararika abantu ngo muze muduhekere bakabuza abantu guhinga ariko ubu dufite mbirasi mu murenge umuturage ubunaganye ikigo kimari bampa amafaranga ubunda yakoresha mu buhinzi yovaga ino ugiye nk'ahandi hantu bashoboraga kumenya ko uruturutse ku gikongo ariko ubu ntatandukaniro y'abanyagikongoro n'abanyarwanda bandi cyangwa mu mijyi kuko twicaye neza tumeze amadepite amazu meza asobanutse reka bayikaze mwe muri kiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru imyaka ya yindi mu karere ka Nyaruguru buri mwaka hatunganywa amaterasi y'indinganire ikigendere uyu munsi ni ukuyabyaza umusaruro uko bikwiriye kugira ngo afashe mu kongera ibiribwa mu karere ka Nyaruguru ndetse basagurire n'amasoko ayaciwe mbere uyu munsi abahinzi bayigejejemo ibirayi ibyo mbere bafataga nk'inzozi mu karere ka Nyaruguru uyu munsi mu kiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru reka tuganire n'abahinzi b'ibirayi mu murenge wa Kibeho bahinga mu materasi ya Mubuga maze twumveho ubuhinzi bw'ibirayi mu materasi y'indinganire bubagejeje Diteo Blaise Kigabo ikaze kuri mwese akarere ka Nyaruguru ni kamwe mu turere umunani tugize intara ya Majyepfo akarere ka Nyaruguru ni akarere k'imisozi itari miremire mu majyaruguru ndetse n'imisozi miremire ikora ku isunzu rya Kongo niri mu majyepfo akarere ka Nyaruguru kazwiho kugira ubutaka busharira ari nayo mpamvu kari ku isonga mu guhinga icyayi cyinshi dore ko uyu munsi hamaze no kubakwa inganda eshatu zitunganya iki cyayi ndetse n'urwa kane rukaruri mu nzira zo gutangira kubakwa nubwo icyayi cya Nyaruguru kimaze kuba indashyikirwa mu Rwanda ubuhinzi bw'ibihingwa ngandurarugo nabyo byashyizwemo imbaraga ngo bihaza babihinga ndetse banasagurira amasoko ibi nibyo byatumye hashyirwaho gahunda zo guteza imbere ubuhinzi bw'ibihingwa ngandurarugo hacibwa amaterasi ku misozi ihanamye ngo abaturage bashe kweza neza ubutaka budatwawe n'isuri ndetse n'abahinga mu kabande ibishanga biratunganywa ngo umusaruro wiyongere uku gutunganya ibikorwa remezo by'ibanze mu guhinga byanajyanye n'ubukangurambaga bwimbitse mu gukoresha ifumbire yaba imvaruganda ndetse n'imborera ndetse n'ubumenyi mu mihingire ku bahinzi bo mu karere ka Nyaruguru ubwinshi bw'umusaruro uva kuri aya materase y'indinganire mu karere ka Nyaruguru urivugira kandi imihigo irakomeje abahinzi bo mu murenge wa Kibeho mu kagari ka Mubuga ahaciwe amaterase y'indinganire mu mwaka w'imihigo ushize wa 2016-2017 uyu munsi umusaruro babonye niwo ntandaro yo kwemeza ko amaterase y'indinganire nta cyiza nkayo mu kongera umusaruro mu karere ka Nyaruguru umusaruro wari muke cyane kubera ko ubutaka nta twabufumbiraga neza ifumbire isuri kabutwara ntabwo twabonaga umusaruro ubu ngubu ikintu cyo kigaragara muri aya materasi turimo gukuramo umusaruro mu bihingwa bitandukanye iyo twahinze ibirayi urabibona ku musaruro urimo urabona ukuntu ibirayi bingana ibintu twajyaga tubibona babona guturaye nka twatundi twagashara ubona nta musaruro bifite ariko urabona ibisaruro umusaruro urimo iyo twashyizemo ibishyimbo umusaruro naho uraboneka mbese kuva amaterasi yaza urabona ko umusaruro wiyongereye cyane nta kibazo abaturage tugifite kibiribwa nta suri kidutwarira ubutaka icya kabiri turakoresha inyongera musaruro dukoresha ishwagara tugashyiramo imfumbire y'imborera tugakoresha imvaruganda ibyo rero mbona byatumye tuzamura uyu umusaruro uzamuka ariko mfite nk'amaterasi 9 turi gukura ibirayi bimaze amezi atatu n'igice hafi 4 ni turi mu ntuze rero mu bahinzi bitubura ry'ibirayi naye nsanzwe nikorera ku giti cyanjye ariko bidashimishije ariko ubu niho nyine natangiye kubihinga neza bisesuye kamara k'amaterasi ni keza cyane amaterasi abika amazi amaterasi yongera umusaruro amaterasi ni kimwe mu bintu bidufasha kubona ubwatsi bw'amatungo yacu amaterasi rwose ni bimwe mu bitanga umusaruro abahinzi bo mu murenge wa Kibeho nyuma yo gucirwa amaterasi y'indinganire ngo bahinge beze neza mu mirima yabo uyu musaruro wanatekerejweho maze bubakirwa ikigo kibafasha mu guhunika umusaruro wabo ariko kikagira n'igice cyagenewe amahugurwa kuri aba bahinzi bo mu karere ka Nyaruguru iki kigo kizwi nka Nyaruguru Community Center cyeguriwe koperative y'abahinzi bo mu murenge wa Kibeho uyu munsi niho umusaruro uri guhunikwa ngo abahinzi gukoreshe neza
maze bibabyarira umusaruro. Ibirayi turimo turabikora ku masite twagiye duhinga, twahinze ku buso bwa hegitari 20. Tukaba duteganya rero gusarura toni 300, ariko hano mu kigega tukabikamo toni 100 z'imbuto, izindi 100 tukazigurisha hanze, akavamo n'ibyo kurya tugenda dukuramo duha abaturage byo kurya. Duteganya kugihinga mu bishanga. Ibishanga byatunganyijwe Akanyaru na Buganyoni no mu Gatorori. Icyo bidufasha ni uko iyo tuzibitse tuzitubura neza bakazitwara zitangiritse, ariko bo iyo bazitwaye zirangirika ntabwo ziba ari imbuto zitunganyijwe neza mu buryo tubikoramo hano mu kigega cyacu n'abantu babyize mu gutubura imbuto. Rwose tukibitekerezaho hano iwacu mu murenge wa Kibeho nta kigega na kimwe cyangwa se koperative yatuburaga imbuto, kubona imbuto byaragoranaga. Nibwo buryo rero twicaye turatekereza nk'abanyamuryango turavuga tuti twakora koperative ntoya itubura imbuto, usibye ko tumaze kuba koperative nini, ariko ubundi twatekerezaga ko twakora koperative ntoya ikazakura kubera ko nta buryo ki twabonaga imbuto mu buryo ubwo aribwo bwose. Ariko ubu ngubu abaturage basigaye babona imbuto hafi kandi nziza, bizeye bagahinga bakeza neza. Ubuyobozi bw'Akarere ka Nyaruguru ubwo buvuga ko ubuhinzi mu Karere ka Nyaruguru buhagaze neza nk'uko babyifuza, ahubwo bagasaba abahinzi kwita ku musaruro babona wabo w'ibirayi ndetse n'ibigori. Bagatangaza ko biteguye neza igihembwe cy'ihinga B kugira ngo tutazabuhekererwe mu guhinga, ndetse n'amapfa ya hato na hato yavuka kubera izuba. Bakaba bariyemeje kuzavomera ndetse bashyiraho na gahunda ya nkunganire ku bahinzi ngo bahabwe imashini zivomera iryo zuba ritazagira icyo rikora mu Karere ka Nyaruguru. Mu Karere ka Nyaruguru muri iyi minsi ubuhinzi buhagaze neza. Turi mu gihe cyo gusarura ibihingwa byahinzwe mu gihe cy'ihinga 2018A. Turimo turasarura ibirayi mu minsi iri imbere, nayo twiteguye gusarura ibigori. Ibishyimbo byo byamaze gusarurwa, hanyuma wenda icyo nasaba abahinzi mu kigihe turimo dusarura twitegura n'igihe cy'ihinga 2018B, ndabasaba cyane cyane kwita ku musaruro. Hanyuma ngiye gato ku bijyanye n'imyiteguro y'igihe cy'ihinga tugiye kwinjiramo, banatangiye ibigori dufite ahantu hato duhinga ibigori mu kino gihembwe cy'ihinga B. Ahangaho twamaze gutera ni mu bishanga twamaze gutera, kuko bisaba ko dutera kereka kugira ngo kuko kino gihembwe cy'ihinga ubundi gikunze kuba kigufiya rimwe na rimwe kugira ngo tugakora n'izuba. Ahandi ahasaba ibirayi ubu hagiye guhingwamo ibishyimbo. Turabasaba rero abahinzi guhinga vuba, gutegura imirima hakiri kare ku buryo ku itariki 20 abantu baba batangiye guhinga, bitarenze itariki 15/5 niko twabyemeranyijeho mu nama ndetse gukorana n'abafatanyabikorwa mu buhinzi ndetse n'abahinzi bose, kugira ngo tuzabe twamaze guhinga ibishyimbo ndetse n'ibirayi. Abashikariza rero kugura ifumbire mvaruganda ndetse bagakoresha n'imborera bafite, abakoze amakomposite hirya no hino bayakoreshe, hanyuma ifumbire mvaruganda nayo irahari ku bacuruzi b'inyongeramusaruro bose bariteguye, naho ifumbire ashira tubashikariza kurangura kugira ngo umuhinzi atazabura ifumbire. Gahunda ziteza imbere ubuhinzi mu ndakikirwa z'Akarere ka Nyaruguru ngo zizakomeza kwitabwaho umunsi ku wundi, kugira ngo ubuhinzi mu Karere ka Nyaruguru bugaragaze impinduka nziza mu mibereho myiza y'indakikirwa z'Akarere ka Nyaruguru. Reka mbashimire mwe mwabanye natwe mu kiganiro indakikirwa z'Akarere ka Nyaruguru cy'uyu munsi. Uyu munsi twasuye abahinzi bahinga ku materasi mu murenge wa Kibeho, tureba umusaruro bejeje n'uko babyakiriye. Ikiganiro nk'iki kigaragaza ibyo Akarere ka Nyaruguru kamaze kugeraho ndetse naho kwifuza kugera. N'ubutaha nge na Leteo Blaise Kigabo, ibihe byiza kuri mwese. Habagaho impetso zirya birirwaga bararika abantu
ngo muze muduhekere bakabuza abantu guhinga ariko budufite mbirasi mu murenge ngo muturage ubunaganye ikigo kimari bampa amafaranga ubunda yakoresha mu buhinzi yo vagino ugiye nk'ahandi hantu bashoboraga kumenya ko uruturutse ku gikongo ariko ubu ntatandukaniro y'abanyagikongoro n'abanyarwanda abandi cyangwa mu miji kuko tunicaye neza tumeze amadepite amazu meza asobanutse